Imana ishimwe, Imana ihimbazwa muri hatandukanye. Turashimira Imana iduhaye umwanya nk'uyu mwiza muri hatandukanye. Kristo Imana ihabwa icyubahiro. Hanyuma turabaramukije kandi umunsi wa Command New Day ni umunsi wo gushima Imana, ni umunsi wo kuvuga Imana, ni umunsi wo kuvuga ibintu Imana yakoze. Yesu ahabwa icyubahiro. Hanyuma uyu munsi ni umunsi wo kuwa kabiri, ni umunsi wo gushima, ni umunsi wo kuvuga ibyo Imana yakoze. Haleluya, Imana ishimwe. Uyu munsi wo kuwa kabiri rero ni umunsi kandi tugiye kuvuga ngo Imana ishimwe, umunsi wo kongera kandi kuvuga ngo Kristo uhimbazwe. Haleluya. Aho muri hatandukanye bahaye kaze rero kuno munsi wo kuwa kabiri ni umunsi wo kugira ngo kandi dutegeke umunsi wacu, umunsi wa 70 wo gutegeka umunsi wacu. Rero aho muri Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha. Tugiye gutegeka umunsi wacu, tugiye gusenga, tugiye kubwira Imana ngo turagukeneye, tugiye kubwira Imana ngo turayifuza, tugiye kubwira Imana ngo nta kindi twifuza mu buzima atariyo. Haleluya, Imana ishimwe. Hanyuma rero uyu munsi reka dusome muri Zaburi, turasoma Zaburi 102 umurongo wa 2 kugeza ku wa 3. Hanyuma niho turi gusengere, hanyuma twinginga Imana, tubwire Imana ngo Mana uyu munsi turifuza kubana natwe. Haleluya, Imana ishimwe. Reka dusome Zaburi 102 umurongo wa 2 kugeza ku wa 3, aravuga ngo Uwiteka umva gusenga kwanjye, gutaka kwanjye kukugereho, ntumpishe mu maso hawe ku munsi w'umubabaro wanjye, untegere ugutwi ku munsi ntakiramo, unsubize vuba. Haleluya. Ku murongo wa 4 akavuga ngo ku minsi yanjye ishirira mu mwotsi, amagufwa yanjye yaka nk'urumuri. Amen. Haleluya. Uyu ni umurongo tugiye gusengeramo. Ahari birashoboka ko uri guca mu bikomeye, ahari birashoboka ko waciye mu bikomeye byakubabaje, ahari birashoboka ko waciye mu bintu umutima wawe ukabona urananiwe, ukabona ibyo urimo uracamo birakugoye, ukabona nta nzira. Haleluya. Ukabona inzira zirafunze, ukabona nta n'uwagukingurira. Ariko uyu mwanya nje nkubwira ngo haguruka usenge, ubwire Imana ngo Mana Uwiteka we umva gusenga kwanjye, gutaka kwanjye kukugereho. Haleluya. Uyu mwanya bwira Uwiteka ngo gutaka kwanjye kukugereho, bwira Uwiteka Mana birashoboka data kitari gikomeye yuko wakongera kandi ukanyumva, birashoboka ko wakongera ukantegera ugutwi, birashoboka ko wakongera kandi ukandeba n'amaso y'impuhwe n'imbabazi, birashoboka kandi Uwiteka ho rayabashandarababozano rikayandarabagana. Bwira Uwiteka ngo Mwami ntumpishe mu maso hawe, bwira Uwiteka ngo Mwami, Mwami we hawe ku munsi w'amakuba, habe ku munsi w'ibyago, ku munsi w'umubabaro wanjye, Mwami ntumpishe mu maso hawe. Ho yarabababa. Humura muvandimwe, yego warababaye, yego waciye mu bikomeye, ariko uyu mwanya shima Uwiteka, bwira Imana ngo Mana nk'uko ugenera abandi, erega nanjye ndahari, erega nanjye wanyibuka, erega nanjye hari icyo wonkorera, erega nanjye ndagutegereje. Ho rakayanarabagana ribashendere bobozana. Imana ishimwe. Muvandimwe, bwira Imana ngo Mana untegere ugutwi ku munsi ntakiramo, unsubize vuba. Yo muvandimwe, yego wababaye, yego urimo urataka, yego uyu mwanya urimo urahamagara Uwiteka, ariko bwira Imana ngo Mana umunsi ntakiramo unyumve, ntera hejuru untabare, ntera hejuru data gitare gikomeye, wumve kuniha kwanjye, wumve gutaka kwanjye. Haleluya, Imana ishimwe. Hanyuma uyibwire ngo Mana ku munsi, ku minsi, ku munsi yanjye ishirira mu mwotsi, amagufwa yanjye yakamo nk'umuriro, Jehova Jireh kiza ubuzima bwanjye, kiza ubuzima bwanjye mu byo ndimo ndacamo, kiza ubuzima bwanjye ibyo ndimo ndagenderamo. Hanyuma Imana iragukiza, hanyuma Imana iragucira inzira, hanyuma Imana irakora ibikomeye ku buzima bwawe. Rakaya narabagana, yizere, yikorere, yihe icyizere cyose, yihe ubushobozi bwose kuko irabikwiriye. Hanyuma Imana yiteguye gutabara, hanyuma Imana yiteguye guha umugisha, hanyuma Imana yiteguye kugira ibyo ikora ku bandi. Harabashanarababozano rikaya narabagana. Mana we ushimwe. Reka dusenge. Dusenge. Data, ushimwe kuje kudutabara. Data, ushimwe kuje kubana natwe. Data, ushimwe kuduteza amatwi. Data, ushimwe kubitugoye ubikuyeho. Data, ushimwe ku uyu munsi wo kuwa kabiri tuvuze ngo uhimbarwe, tuvuze ngo ushyirwe hejuru, izina ryawe rihabwe icyubahiro uhereye none ukageza iteka ryose. Mu izina rya Yesu tubisabye kandi tubyizeye, amen. Umunsi wawe urarinzwe, Imana iri kumwe nawe. Ibyakugoraga, ibyari bikuremerereye birarangiye. Hanyuma shima, hanyuma tera hejuru, hanyuma avuga ngo: "Uwiteka ushimwe kandi ushyirwe hejuru muri byose." Amen.